go fall. God raised me stand giddy but all. Every setback turn to set up. Now my season of divine lift up. Blessing full everywhere. Now grace are they wear like underwear. Joy overflowing. isi turimo bene data irimo ibyiza ariko ikabamo n'ibindi bibi, irimo ibiryoshye ikabamo n'ibisharira. niyo mpamvu uyu mwanya ngiye kubabwira ijambo ry'Imana ribahumuriza, kuko abantu bajya kwa muganga iyo baremerewe, abandi bakajya mu bapfumu, abandi bakajya mu nzira nyinshi zitandukanye, ariko muri ibyo byose ijambo ry'Imana niryo muti wa nyuma, nicyo gisubizo cya nyuma. ubwo rero tugiye gusoma mu gitabo cya Matayo ibice 11 umurongo wa 28. haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uruhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera bitaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Bavandimwe, uyu ni Yesu, ni umwe mu bayobozi babayeho ku isi, niwe muyobozi wenyine ushobora kwiyasosiya cyangwa se kwifatanya n'abarushye. Abantu benshi bakomeye bafite ubushobozi ntago bashaka kwihuza n'abantu b'indushyi, n'abantu bababaye, babegezayo ahubwo. ariko Yesu we yaje atandukanye, yaje ari we muyobozi wabayeho ku isi ushaka kwihuza n'indushyi, n'abantu bababaye, n'abantu bagowe. niyo mpamvu mu nteruro ye yaravuze ngo yemwe mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange, nanjye ndabaruhura. rero bavandimwe, turabizi neza ko muri iyi si hari ibintu byinshi cyane biruhije imitima y'abantu, hari ibintu byinshi bitabarika bituma abantu bavunika, bagenda bameze nk'abikoreye imitwaro ku bitugu byabo. hari ibibazo byinshi bituma abantu bagenda baremerewe mu mutima, asa naho yikoreye isi, asa nkaho yikoreye ikintu kinini cyane kingana n'umusozi. ariko Yesu aravuze ngo nimuze munsange nanjye ndabaruhura. ni Yesu wenyine ufite uburuhukiro, ni Yesu wenyine ushobora kuturuhura. bavandimwe, hari amakuru, hari amateka y'abantu, hari inkuru abantu bafite z'ubuzima bwabo. iyo wicaye ukabatega amatwi, ni ukuri abantu bafite imitwaro bikoreye, abantu bafite imvune, abantu bafite ibikomere, abantu bafite ibintu bibabaje. ariko nshuti yanjye, Yesu yaravuze ngo wowe urushye kandi uremerewe, ngwino unsange nanjye ndakuruhura. bavandimwe, ibiruhije abantu ni byinshi, ntago bibarika. hari abaruhijwe n'ibyaha, kuko icyaha nicyo kintu cya mbere kirushya umutima. ugasanga bamwe ni abasambanyi, abandi ni abajura, abandi ni abicanyi, abandi ni abagambanyi, abandi ni abanyeshyari. ibyo byose biremereye umutima w'umuntu. hari ikindi cya kabiri nacyo kiruhije imitima y'abantu. hari abaruhijwe n'uburwayi, imibiri yabo irababaye. bamwe bararwaye, barwara za sida, abandi barwara indwara z'imibonano mpuzabitsina, abandi barwara indwara z'amagufwa, abandi barwaye za kanseri, indwara zo mu maraso, abandi barwaye indwara z'uruhu, abandi barwaye indwara zo mu mutwe. hari indwara nazo nacyo ni ikirushya, ni ikiremerereye abantu ku isi. abandi bafite ibibazo bitandukanye biri mu buzima bwabo. hari ababayeho bafite ingo zibavuna, batameze neza, bataryama ngo basinzire, umugabo n'umugore barara barwana, abana badafite umutekano mu rugo, abo nabo bararushye. imfubyi, kandi bamwe baba imfubyi bafite n'ababyeyi bombi. hari ikindi kiremerera abantu cya gatatu gikomeye cyane, ubukene.
ubukene nabwo ni umutwaro uremereye imitima y'abantu. Abantu babuze ibyo kurya, abantu babuze ibyo kunywa, abantu babuze ibyo bambara, abantu babuze inzu yo kubamo, bararushye, baruhijwe n'ubukode. Ahantu hose aragenda buri gihe yikoreye umuzigo, yikoreye igikapu ku mutwe, abunga, adafite aho arambika umusaya. Abantu bararushye kubera ubukene. Hari ibintu byinshi muri iyi si biruhije abantu. Intambara zibera ku isi ni umutwaro uremereye cyane. Usanga umuntu yarabaye impunzi, akora hirya akora hino, yarazengurutse ibihugu atagira aho aturiza. Rero Yesu aravuze ngo mwebwe abafite iyo mitwaro yose, mwebwe abaruhije bene ako kageni, nimuze munsange ndabaruhura. Koko noroheje mu mutima, kandi abo bose bazemera kunkorera, ntabwo umutwaro wanjye uremereye, koko noroheje mu mutima. Muzabona uburuhukiro muri jye. Ni muri Yesu niho dushobora kubona uburuhukiro, niho twishimira. Murakoze cyane rero, muhumurike, mumenye ko nubwo abantu batabemera ngo babakire, Yesu aremera kubakira. Nimuze mumuture imitwaro yanyu. Murakoze.